Awi yisi jeze biragoye kubona uwo wakwizera buri wese sigaye akurura yishira kumenya ukubwiza ukuri cyangwa uvuga ibinyoma n'ikibazo cy'ingutu merutse gura n'umukobwa w'inshuti yanjye magara anyagisha uwo ndikundira aramuvuga vuga aramumanuka koko avuga ukuntu ari mubi atankwiye nyamara iyo umukunzi wanjye aje mbona mureba bidasanzwe nkabona ibineza neza bimuzuye mu maso abakobwa b'iki gihe nibaza gushuke gutandukane n'ukunda uburyo urimenye baramushaka witonde baramushaka ukomeze baramushaka ubiyame abakobwa b'iki gihe nibaza gushuke gutandukane n'ukunda uburyo urimenye baramushaka witonde baramushaka ukomeze baramushaka ubiyame baramushaka gushuke nako batagira ngo bakwereke ibibi bye ngo ntimuberanye ngo ahora beranye ukagira ngo nimuwe maba bagufitiye zaheza ukajya ko ari nka za zindi zabihe bahora bahimba himba bahora bashakashaka icyadutandukanya bakavuga n'ibitajyane wagenda nabi ndetse anasa nabi